Angahe se, mwana wanjye? 3000. Angahe, mwana wanjye? Ceceka wacana. Amafaranga mbere naguhaye ntuyazi. Watetse iki? Ariko man, igiye gukinga man, nyakoherereze wowe n'ubundi ntabwo wambona agahinde ko. Banza nguhe ikintu ushaka mbere ajya kumureba. Action. Again. Action. Karani, ese mwana, nk'ubwo ngubwo mu kanya ndaje nyakoherereze wowe. Ngiye kureba umuntu, niyo nari nkibyuka, ngiye kureba umuntu ayandimo, ndahita wowe nyaguha ntari. Ariko man, igiye gukinga man, nyakoherereze wowe n'ubundi ntabwo wambona agahenge ko. Uhangana nawe uracyagenda. Wowe guma wishyuza umuntu. Ugenda aho ngiye hose. Sha sha, umuntu kuguza umuntu, twaragowe koko. N'uru rugi rwananiye kurukinga kandi mwana, genda nakwiyamye mwana, ntukagomeze n'urugi, ntukagomeze unyishyuza cyane ariko. Muzehe kwa Sari. Uramushakira iki? Cyane. Saryamye se? Dore umubwira aza hano kandi ntatinde. Ubundi muri iki gitondo uramushakira iki? Banza nguhe ikintu ushaka mbere ajya kumureba. Ariko cyane nakubwiye ngo iki? Ibintu byaha byose umuntu arabibwira, ariko nta na kimwe kijya cyumva pe. Gemu ishaisha hiyo. Hakuna soko humu mahala ulioingia. Mutemberezi ko tuzindukiye ni amahoro? Nje kukwaka amafaranga bubi na bwiza. Ubundi hari ideni ngufitiye kuri kunguru, hari ideni ngufitiye. Mve rero Gakwasi, nje kugusaba amafaranga, umbabarire ntumbwire ko ntayo ufite. Uri kunsaba amafaranga kandi ntabwo ko nta deni ngufitiye. Yego, ndabizi yuko nta deni ufitiye, ariko nje kugusaba amafaranga. Noneho y'iki rero? Nje kugusaba amafaranga 2000, ntumpakanire ko ntayo ufite. None se papa, turararira? Wacana we. Amafaranga mbere naguhaye ntiwayanshubije, none unashaka n'ayandi. Njye ndashaka 2000, ndahita nyaguha nimugoroba. Ninguha bibiri uremera kumpa 5? Njye na bitatu nabiguha, ariko nkabona amafaranga. Wa gicucu we, wacecetse. Ninguha 2000 uremera kuyampa nimugoroba? Ngeze Imana ndayabonye. Ese papa, amafaranga yose urayatanze? Ndayatanze mwana wa, kuba nzindukiye sinabigenzana. None se turaburara? Nari ngiye kuranga umpe amafaranga yanjye. Ahubwo nanjye nicyo cyari kinkuye mu rugo, tugende njye kuyaguha. Ese Gakwasi, waje nakaguha amafaranga yawe, ushobora gutinda ugasanga nisubiyeho. Njyewe ntabwo nzi erega, ahangaha niho njya nkura amafaranga. Mbabarira nabinzana aho ngaho ngewe. Byabikora byareka mve kuza ndebe. Ubundi se kare kose wigiraga ibiki? Bishweka, bishweka, ndashaka amafaranga yo kwishyura. Angahe se mwana wanjye? 3000. Angahe mwana wanjye? Ngize amahirwe ndagukinga nigende. Mama yangu.